imibereho y'umuntu utuye hano mu kirwa ihagaze ite? imibereho y'umuntu utuye hano mu kirwa nyine hano abantu benshi bahatuye ni abahinzi bakunda guhinga, hakaba hariho n'abandi biyongeraho abarobyi. ubwo rero imibereho yabo ahanini ni ubwo buzima bubatunze. ibikorwa by'iterambere se bihagaze bite? iterambere rirahari, ugenekereje ubu ngubu inaha dufite amashuri guhera mu wa mbere kugeza mu mwaka wa gatandatu. uyu mwaka wa gatandatu urangiye, ubwo nibwo bambuka, haba batsinze cyangwa bari muri nayini. ubwo rero dufite n'urusengero rumwe rw'abadivantisite inaha, tukagira na poste de sante. Poste de sante. iyo poste de sante yo irakora, y'ababyeyi nijoro bigenda gute? iyo poste de sante irakora, ariko bitewe n'uko inaha basa naho bafite ubuzima bwiza badakunda kurwara. iyo abaganga babaye bake hano kuri centre de sante twegereye, uwo muganga nawe ntihakora kuko aza rimwe mu minsi kabiri mu cyumweru. Kabiri mu cyumweru birahagije? birahagije, kubera ko n'ubundi iyo ugiye kureba mu cyumweru ntabwo aba hari abantu yavuye bageze nko kuri 5 ntabwo. ubwo rero tukavuga ko ari ngombwa kahagije, iyo hari indwara zindi zigize biba ngombwa ko umuntu yambuka akajya kuri centre de sante. bibaye ngombwa ko uvuga uti hari ibibazo twifuza ko badukemura, ni nk'ibihe bibazo nk'umutwara si ubona? muri ibibazo biri inaha, ikintu kijyanye n'amazi meza. nta mazi meza dufite, dukoresha amazi y'ikiyaga. ariko buriya guverinoma uko isanzwe kwitaho, n'ubundi isanzwe kwitaho muri byinshi, igize guca bagafata amazi bakayazamura bakayakora filtre, nibwo ibyo byifuzo dukunda kubivuga, amazi akaba yunguruye. icyo nta kindi numva icyo ari icya mbere. icya kabiri, nta muriro w'amashanyarazi uriyo. umuriro w'amashanyarazi dukoresha imirasire. guverinoma y'u Rwanda yagerageje kuduha, hari uturasire yagenda itanga ariko ari dutoya tudafite ingufu, ducana nk'amatara 3. ariko turifuza hari imirasire minini ishobora gucana nka televiziyo, kugira umuturage wacu aba afite televiziyo. nk'unkange dushobora kuba muri kino kirwa harimo abaturage nka 3 bafite televiziyo. bivuze ko bo bashatse ubushobozi bwo iyo mirasire 600 kugira ngo umurero umuturage wa hano yigondere. urumva ko biba byasabye ingufu ndende. rero leta idufashije ikaduha imirasire ifite ingufu, kuko tundi twagiye dupfa dusaza, bikaba bituma ibintu bijyanye n'urumuri n'ibindi bikorwa bikoreshwa ingufu z'amashanyarazi ntazo. ubwo ni cyo cya kabiri. cya mbere ubwo nimbuza amazi meza, icya kabiri mvuza amashanyarazi. nta cya gatatu? icya gatatu, leta y'umubare yaduhaye ubwato, ariko buhuriweho. buhuriweho kuko bwagomba kwambutsa abarimu baje kwigisha inaha n'abanyeshuri. ariko moteri imaze iminsi iri gusaza, hari igihe basigaye bajya baza bagiramo hagati moteri igapfa, bikaba ngombwa kubwo abarimu niba bari hakurya baguma hakurya, cyangwa niba abanyeshuri batari bakagiye ku ishuri ubwo gasaba kubasibira. bivuze ko hari igihe amashuri adakora. iyo moteri yapfuye ubwo habaho kwiyeranja. ariko umwarimu ugize ubwoba, ubwo ntabwo agomba kwambuka, ubwo ahahita akoresha ubwato bwo kugasha. ubwo rero bikaba ngombwa ko umuntu habaye iyo buryo leta ikongera ikaduha indi moteri, kuko ubwato nitwe tubwikorera. iyo baduhaye moteri twebwe tuyimbaho nitwe tuzishakaho tugakora ubwato. noneho iyo ugeranije, hari abaturage bari batuye hano hakurya Bushongo baza gutaka ikibazo cy'iterambere, ko ibikorwa remezo by'iterambere bibageraho bigoye, barabimura. mubona mutandukaniye hehe n'abantu babimuye mu ntuza muri biriya birwa bya Bushongo? turatandukanye cyane. duhe itandukaniro. itandukaniro rya mbere rihari, ntabwo bishoboka ko niba umuntu ari umuhinzi ahinga hano ukubyumva, ukaza kumwimura wenda ukamujyana hano hakurya, bizasaba ko agenda ava yagaruka hano. muri uko kuza haba harimo risike, kuko akenera gutwara ibintu byinshi akuye hano. nk'ubu niba afite inka, ubwatsi agomba kubukura muri ya sambu yari afite. noneho bakunze no kuza hano Bushongo bazi wabo, ugasanga amato bari kurohama kuko babuze aho banyura. bapakiye ibintu byinshi, bakenera gupakira ibintu byinshi kandi amato ari makeya. rero ugiye kureba usanga ubuzima bwabo bo bwarabaye bubi. cyo gukora igishoboka ari ukwimura umuntu
ningura akakoreka ingurane y'ubutaka bwe ntiyongera kureba kuri bwa butaka kuko kugaruka n'ubu uri kuva umuntu ahunze amazi nk'ubu hari n'umukecuru budashoboye kuvanga araviyo yimukiye yongera akahinga inaha usanga n'imbogamizi zikomeye birutwa nuko yari ari hahandi ubwo agashaka ubugiye ko bugiterere byamusanga hahandi kuko imibereho ye ari yo guhinga ubwo rero guhinga kure ukuvanga agiye kureba inzu gusa yagombye kuguma ku butaka bwe abwegereye akabuhinga n'inka ikabimwegereye ariko kugira ngo ukure abashongo bakura ubwatsi inaha hari iwabo babugezaho babajyanye nk'umukecuru usanga inka zimwe zahanapfuye kubera inzara. Hanyuma se ku ngingo yo kuba mwebwe babimura mutsimbaraye kuri iki kirwa cyanyu cyangwa muravuga muti batwimuye baduha n'ingurane ntitugaruke hano? Twebwe ntabwo watsimbarara ubundi ikirwa cyawe cy'ubukerarugendo ibyabo by'ubutaka byose leta yagenye ko bigomba kuba ubukerarugendo. Biravuga rero hari bamwe bakunda kuvugana n'abashoramari bakaza bakagura ubutaka bakagenda ariko natwe leta iramutse ibibonye ko yadukura kuri uno musozi kuko ishaka kwega ubukerarugendo badufata bakadukurayo ariko buri muntu wese ubutaka afite akayabonera ingurane kugira ngo abone uko imibereho ye